Mwongeye kwirirwa neza, nshuti bakunzi ba Actualité Burundi. Turabasuhuje aho muri hirya no hino mu bice bigiye bitandukanye. Tugiye kugaruka kuri amwe mu ma operasiyo atandukanye yakomeje kugenda aba ndetse n'ayabaye ku munsi w'ejo. Tubabwire kuri Blue Restaurant cyangwa se Blue City Restaurant yabereyeho operasiyo idasanzwe, aho umutwe wa 23 wagabwe igitero na drone ubwo bari hano Karundu, hano hafi n'icyambo cya Karundu, bari muri resitora. Rero baraswaho ku buryo bukomeye cyane. Benshi mu batangabuhamya bamaze kwemeza ko nubwo babuzwaga kuhegera, ariko hapfiriye abantu benshi, abandi barakomereka. Bamwe mu bayobozi ba 23 ndetse n'abafatanyabikorwa babo bari muri iyi resitora yaje no gusenyagurika bamaze kuba rwose bapfa, abandi ntabwo biratangazwa. Gusa uyu mutwe wirinze no kugira icyo bigarukaho cyangwa se icyo ubitangazaho. Turaje tubibabwire birambuye. Turababwira ko n'ubundi aho bita Rwitsa nk'uku naho n'ubundi drone yongeye kuhaza, iraharasa ku buryo bukomeye cyane, ihagaba ibitero bidasanzwe, turabikubwira. Abandi 70 muri Makobora batezwa ambush hano mu gace ka Kigongo. Rwose ibintu byari faya faya, turaza kuba tubigarukaho, tubabwire ido n'ido, ndetse tukubwire ko 23 nayo yongeye kuba ibura ikikora, aho ingabo z'u Burundi zongeye kuba ziyihuriraho n'ingabo za FARDC n'abawaza, bayigabaho ibitero bikomeye cyane kuri uyu munsi aho bita kuri Point Zero cyangwa se Point Zero. Ahangaha naho hari kubera imirwano hano muri teritwari ya Fizi. Twizere ko muri buze rero kugenda mubana natwe kugira ngo tubasobanurire, tubasesengurire ayo ma operasiyo yose uburyo akomeje kugenda, ndetse n'ayabaye yabaye done cyangwa se well done, cyangwa se ayaciyemo, tubabwire nayo uko yateguwe. Turaza kuba tubabwira byinshi bitandukanye. Abantu bari kwibaza amatora yo muri Uganda ku myaka 81 Yoweri Kaguta Museveni yari yakuyeho, bari bakuyeho internet kugira ngo hataza kubamo ikibazo, ariko ndi kubona rwose uyu musaza n'ubundi icyizere cyo gutsinda cyarangiye, rwose yayatsinze. Yatangiye kuyobora rero Uganda ku myaka 40, ubu rero amaze imyaka irenga indi 40 ayobora iki gihugu cya Uganda. Abarimo Joseph Kabila yamaze kumwifuriza rwose intsinzi, ndetse ubu tuvugana nuko Abanya-Uganda bari bababajwe cyane nuko internet yakuweho, ariko umusaza nyine aba yabibaza akavuga ati amabandi, imitwe yitwaje intwari itaza kutwinjirana, ndetse hataza kugira n'ibiba, ibihugu bikaba byatwinjira bikivanga mu matora. Murabyibuka ubwo Donald Trump yayoboraga manda ye ya mbere, byashinjwe Uburusiya ko aribwo bwamushyize ku butegetsi. Uganda rero nayo yabyirinze, ndetse yari yanohereje abasirikare benshi mu gihugu cya Congo kugira ngo bajye kurinda no gukumira umutwe wa ADF NALU urwanya ubutegetsi bwiwe cyangwa se bwa Museveni. Turabigarukaho. Ku bantu rero mukunda football, amakipe yageze finali ndizera ko mwayamenye. Ni ikipe ya Senegal yatsinze Egypt 1-0 cya Sadio Mane, ndetse na Nigeria yakuwemo n'igihugu cya Morocco. Ubwo Morocco rero izahura na Senegal, aho bakuranwemo kuri penalty 4-2, 4 za Morocco kuri 2 za Nigeria. Ndetse Real Madrid yakubiswe n'agakipe ko mu cyiciro cya kabiri kari hafi no mu myanya ya nyuma, ibitego 3-2. Arsenal ikubitwa itsinda Chelsea nayo 3-2. Ubwo rero tuba tugira ngo tukanyuzemo n'abantu mukunda siporo, namwe mujye mumenya cyangwa se mube updated. Reka dutangirane amakuru yacu. Amakuru yacu turaza kuba tuyahera hano neza Karundo, twari twabikomojeho kare ariko ntitwabisobanura neza. Hano Karundo kuri Blue Restaurant cyangwa se Blue Street Restaurant, ni igitero cyakozwe ku munsi w'ejo, aho operasiyo ikomeye cyane yateguwe n'ingabo za FARDC zifatanyije n'ubundi na bamwe mu basirikare ba Black-Water, ariko hakaba higanjemo cyane abatipe bamaze iminsi mu myitozo nagiye mbagarukaho, bari kwigishwa n'Abashinwa mu gutwara no kugaba ibitero bya drone. Nibo bateguye kino gitero rero cyagabwe muri kariya gace ka Karundu. Ahangaha ni ku cyambu cya Karundu, kuri iyi resitora nanaberetse kare, n'ubu ndaza ndabibereka cyangwa se muri kwibona. Iyo hoteli cyangwa se iyo resitora, Blue Hotel Restaurant, yatwitswe, yarashweho ku buryo bukomeye, irasenyagurika. Mu nama y'abayobozi ba M23 bamwe na bamwe ndetse n'abasirikare bayo bakoreraga hano rwihishwa muri iyi hoteli, ariko baza n'ubundi gusanga babavumbuye. Ubutasi bwabo, narababwiye ngo muri iyi minsi ushobora kuba burimo ikibazo, harimo abantu bari kubwivangira rwose. Nibadacunga neza, uyu mutwe ushobora kuba ufite abagambanyi, kuko ahantu nk'aha ngaha kuba bahavumbuye, bakabarasa igitero gikomeye cyane, cyangwa se bakabatwikira muri iyi nzu benshi. Imibare ntiramara kujya ahagaragara neza y'abapfuye, ariko baravuga ko abenshi bari muri icyo cyumba cya hoteli bahapfiriye, abandi benshi barakomereka. Bamwe rero mu batangabuhamya babiboneraga kure, kuko bari babujijwe kwegera ahangaha, bavugaga ko rwose nta wasohotsemo ari muzima, wasohotse yari yakomeretse, kuko haje imodoka yo kuhabakura. Byumvikane ko rero hano kuri cyambu cya Karundu, M23 rwose yari irimo irahategurira inama zikomeye cyane, kuko irimo irashaka kwigaruza ibice bitandukanye biri mu nkengero ya teritwari ya Uvira, dore ko yahagabye igitero hano Makobora, ariko iza no kugwa muri ambush ishaka agace ka Kigongo. Nyuma yaho ikubitiwe muri Katongo, yaje ishaka kongera kugaruka hano Makobora, ariko abagera kuri 70 batezwa ambush n'ingabo za Waza, aho zabarasheho ku buryo bukomeye cyane. Ibi byose rero ni amwe mu ma operasiyo aremereye cyane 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 yakozwe kandi akaba successful ku ruhande rwa coalition y'ubutegetsi bwa Kinshasa. Ku ruhande rwa coalition ya Kinshasa rero, cyangwa se ingabo za FARDC zirimo Abarundi, zirimo Waza, bakoze navuga ngo mu jisho umutwe wa M23, kuko bawurasheho, ndetse aho bawurashe hose byabaye successful. Ku ruhande rwa M23 rero, nabo ni ukureba ikitari kugenda neza, kuko bamaze iminsi bakubitwa, bamaze iminsi ibintu bitabamereye neza, bari gutsindwa umunsi ku munsi, umunsi ku munsi. Ubwo rero twari turi kuvuga hano Karundu, ariko na hano Makobora nuko niko nari mbikomojeho, kuko naho batezwe ambush, 70 barafatwa, abandi barakomereka, ndetse zimwe mu modoka zabo ziratwikwa. Abarwanyi b'uyu mutwe rero bari bohereje navuga ngo batayo zigera kuri ebyiri, ndavuga abo ku ruhande rw'umutwe wa M23, gusa baje kugwa muri ambush, barafatwa, ndetse ubu ngubu barimo barakurwamo amakuru. Bimwe rero mu bintu n'ubundi bikomeje kugenda biba ibibazo bikomeye cyane muri aka gace ka Kigongo, umutwe wa M23 ntabwo umerewe neza, ntabwo worohewe habe na gatoya. Byumvikane ko n'abayobozi babo bari gutegura bino bitero, ndetse bapfiriye muri iriya hoteli ya Blue City Hotel, ndetse ubu tuvugana M23 yirinze no kugira icyo ibitangazaho. Gusa bamwe bayishyigikiye cyangwa se ibinyamakuru bikorera mu kwaha kwabo byatangiye kuvuga ko ngo hapfuye abasivili, nyamara nari nababwiye ko mbere y'uko bagaba igitero bari babanje kumenya neza icyumba, nimero, aho bari, ndetse barya akara cyangwa se batanga signe ku bantu bari aho hafi, barahunga. Ubwo rero uyu mutwe merewe nabi cyane. Tuve aho gato, tubabwire ko na hano n'ubundi mirwano yongeye kuhabera hano muri Fizi, n'ubundi kuri Point Zéro murahamenyereye. Hano kuri Point Zéro, M23 yongeye kugabwaho igitero kiremereye cyane, ndetse n'ingabo zishyize hamwe zo ku ruhande rw'u Burundi FDNB n'ingabo zo ku ruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC n'abafatanyabikorwa babo bose. Uyu mutwe rero uhuriweho n'ingabo n'ubundi nawo za M23 ndetse na Twirwaneho, baje kugabwaho igitero gikomeye cyane hano kuri uyu muhanda wa Point Zéro muri teritwari ya Fizi. Ibintu ntabwo byoroshye habe na gatoya. Imirwano yo tuvugana ubu irimo iraba, kandi abarwanyi benshi ba M23 batangiye gukomereka, benshi bari kwirukanka. Gusa haravugwa ko hari abandi bagiye kuza kubafasha, izindi bateyo zigera kuri eshatu ziri guturuka i Bukavu zerekeza hano muri za Fizi, dore ko bari kwigengesera muri iyi minsi kohereza. Imisada bitewe n'uko hari kuba ama ambush ya hato na hato. Buri munsi bari gutegwa ambush, bafitemo umugambanyi muri bo, kuko ntabwo biyumvisha uburyo ki ambush ebyiri mu minsi 2 zishobora kubabaho. Ndetse n'aha ngaha n'iki gitero cy'ama drone cya hano kuri iyi hoteli nabyo bikomeje kwibazwaho, ndetse na ya ambush yindi nayo yabereye hariya mu birombe bya Twagiza hano rwose muri Sud-Kivu, nabyo ni ibindi bintu byakomeje kugenda byibazwaho, bavuga ati uyu mutwe urimo abagambanyi barimo barawugambanira ku buryo bukomeye cyane. Ingabo z'u Burundi zongeye rero gufatanya neza cyane n'iza Kongo, zihaniza umwanzi, zimucisha akanyafu. Reka tubabwire ko nanone mu gace ka Rwitsankuku naho nanone drone yongeye kuharasa, drone yongeye kuharasa ku buryo bukomeye cyane. Ingabo za M23 n'ubundi zumvishe ibiturika biri ku mitwe yabo, bakwira imishwaro, ariko abenshi muri bo ntabwo babashije kuba bagira ihirwe ryo kwarokoka. Abandi baharokotse ntabwo bafite ingingo zuzuye, ariko uyu mutwe ndatekereza neza ko nawo urimo urareba neza, kuko nutacunga sana ushobora kurangiza uku kwezi urimo urasigarira ku gashumi cyangwa se ku kadodo. Ibice byinshi cyane abarimo muri Yakutumba yatangaje ko bashaka kubyisubiza, birimo Goma, Bukavu ndetse n'ibindi bice byose biri bya Rutshuru, Masisi n'ahandi, ko bategereje kugira ngo uku kwezi n'ukwa kabiri babe babyishubije. Bavuga ko nta gace kazasigara mu 23, bavuga ko bashaka kubohoza ibice byose 23 yafashe byose. Rero ni ibiri gutuma uyu mutwe ukomeza guhabwa, navuga ngo umuriro ukomeye cyane, ukomeza no kwatakwa ku buryo budasanzwe. Turaza gukomeza tubibabwiraho ndetse turasesengura byinshi bitandukanye, ariko muri aka kanya twababwira ko no hanze ya Congo hari kuba amatora muri Uganda. Abanya-Uganda rwose bari bijujuse bitewe n'uko hari connexion yari yakuweho, interineti yari yakubwe ku buryo ki nta muntu wabashaga gukominikana n'undi. Ariko Yoweri Kaguta Museveni rwose n'ubundi birasa naho yatsinze. Abenshi rero n'ubundi baravuga ati uyu mukambwe w'imyaka 84 kuki adashaka kuvaho, mu gihe mugenzi we wo mu Burundi rwose ku munsi w'ejo yatangaje ko atazi nimba aziyamamaza umwaka utaha, kuko ngo ntabizi nimba azanagezayo. Bamubajije rero nimba ashobora kwiyamamaza mu gihe Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikomeje gusa n'izitinya kugaba ibitero kuri Irani, kuko yarababwiye ati nimwibeshya kuba mwatugabaho cyangwa se mwaturasa ibitero, natwe tuzarasa ku ma basement yanyu, ku ma base yanyu yose aherereye muri aka karere duherereyemo. Barabyibuka ko no mu ntambara yabahuje Irani na Israel, ubwo Amerika yarasaga muri Irani, nabo bahise barasa mu birindiro by'umunyamerika biri muri Katari. Amerika rero, Trump yari yakomeje kuvuga ko ari burase kuri Irani, ariko asa naho yatangiye kugira ubwoba. Turaza kugenda tugaruka tubabwire byinshi bitandukanye. Icyo mbifurije ni ukugubwa neza, Imana ibahe amahoro n'imigisha. Ciao ciao.